Turi ku itariki ya kabiri y'ukwezi kwa cyenda mu 2022 muri kumwe na Hategekimana Felicianne na mugenzi wanjye dufatanya ibiganiro kuri Radio Ubwiyunge Chantali Mutega. Chantali Mutega ikaze kuri Radio Ubwiyunge, noneho dutangiye duha na mugenzi wacu ikaze dukora ikiganiro cyacu twateganyije kuri uyu munsi. Ndamusuhuje Felicianne dufatanye ikiganiro ngatuhuza umutumirwa wacu dukunda cyane Olivier Murindwa umuvugizi wa Ruda ubwo nkabasuhuje abakunzi ba Radio Ubwiyunge n'abazakurikira iki kiganiro bose muri rusange murakoze. Olivier Murindwa ikaze kuri Radio Ubwiyunge, watangira usuhuza abakunzi ba Ruda ndetse n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi muri rusange. Murakoze cyane muvandimwe Felicien, ndagusuhuje nsoje Madame Chantali Mutega, ndasuhuza abakunzi bose ba Radio Ubwiyunge, ndasuhuza abanyarwanda bose, ndasuhuza abakunzi ba Ruda muri rusange nk'uko rubivuze, abari mu bihugu bitandukanye mu Rwanda, mu biyaga bigari, muri Afurika no ku isi hose, bose ndabasuhuje kandi rwose nifurije amahoro y'Imana kandi Imana ikomeze barinde. Banyarwandakazi mukurikiye Radio Ubwiyunge, twongeye kubasuhuza tubifuriza amahoro y'Imana. Dushimira umutumirwa wacu Olivier Murindwa kuba yabonetse kugira ngo tuganire kuri uyu mugoroba. Ingingo tugiye kuganiraho neshatu. Ingingo ya mbere,
turashaka guhera kwishimutwa ry'abanyarwanda mu bihugu bitandukanye cyane cyane bahunze leta y'u Rwanda. Noneho ingingo ya kabiri tukaza kugaruka ku kibazo cy'abaturage basenyerwa ndetse ntangurane bahawe, leta ikagerageza aho bagerageza kuyibaza aho bagomba kwerekeza, ahubwo ikabatoteza ndetse no kubashushubikanya. Hari n'indi nkuru twabonye y'umuntu agaramye mu muhanda, n'aka video twabonye bavuga ko bashobora kuba ari imodoka y'abantu bashinzwe umutekano bazanye uwo muntu bamutaho ngaho. N'akarengane k'ibihekane kari muri kiriya gihugu, tukaba twagize n'amahirwe yo kubona Olivier Murindwa uri mu Rwanda, ndetse n'ishyaka Ruda buri gihe ryose riba rivuga riti aka karengane k'ibihekane kagomba kurangira, abanyarwanda bakagira uburenganzira bwo kwishyira bakizana. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, icyo tugiye guheraho ni iki? Mwese mwabonye kuwa mbere mu gitondo cyo kuwa mbere hano ku mugabane wa Amerika, twabonye umugabo uzwi uzwi cyane n'isi yose ariwe Paul Rusesabagina. Tugiye kubona tubona bamugejeje ku cyicaro ngo cya RIB ku Kimihurura, bavuga ko ngo Paul Rusesabagina ngo hari ibyaha aregwa. Paul Rusesabagina afite nationalité y'Ababiligi, akaba afite resida, ni ukuvuga ko afite n'uburenganzira bwo kuba mu gihugu cya Amerika nk'umuntu ugomba kuba atuye mu gihugu cya Amerika, ariko uburyo yageze mu Rwanda na n'ubu ngubu twese turacyabyibazaho. Nkaba rero naha umwanya bagenzi banjye mpereye kuri Chantal Mutega akagira icyo abivugaho, ndetse na Olivier akaza kugira ikintu atubwira cyane cyane ubwo nko ku kibazo cyo gushimuta abanyarwanda cyane cyane batabona ibintu kimwe na leta y'u Rwanda. Ibikorera mu Rwanda hari benshi bagiye baburirwa irengero, ariko noneho hakaba hari n'ikindi gikomeye cyane, nge ntatinya kuvuga ko ari terorisme mpuzamahanga yo kujya gushimuta abantu mu bihugu bahungiyemo barangiza bakabajyana mu gihugu cy'u Rwanda. Nge nemera ko umuntu ashobora gukora ikosa, uwakoze ikosa hari inzira bicamo yo kugira ngo babe bashobora kuba babaza umuntu wakoze ibyaha, ariko biciye mu nzira iboneye, bidaticiye mu nzira imeze nk'iy'ubujura cyangwa inzira imeze nk'intuza nk'iya korupsiyo, bakoresheje za ruswa kugira ngo bagere ku nshingano zabo, ariko ngiyo mbyitegereje mbona atari ko byagombye kugenda. Madamu Chantal Mutega, wafata ijambo ukagira ikintu bivugaho. Navuze ko uyu munsi dusa nk'abaganira, ariko uruhare runini tukaza kuruha Olivier uri mu Rwanda, ibibazo abona buri gihe ari nabyo baharanira ko byagombye guhinduka, abanyarwanda bakagira umutekano bakigishyira bakizana. Ubwo mwafata ijambo mukagira ikintu mubivugaho. Yego Bwana Felicien, ubivuze neza. Kari ni agatsiko k'abateroriste, leta ya Kagame ni leta y'iterabwoba, ntabwo ari leta yagombye kuyobora igihugu. Ni agatsiko, ni akagurupe k'abateroriste. Nta bintu abantu bahaguruka bakipemeza bakajya gukora amanyanga yose kugira ngo batere ubwoba umunyarwanda wese, na buri muntu wese utinyutse gutunga agatoki ku marorerwa yabo. Muraye ukuntu bagize Dr. Mukwege uriya wabonye Prix Nobel y'amadolari aho ngaha, kubera ko yavuze abakoze amarorerwa yandi marking report bari bakwiye gushyirwa ku mugaragaro bakabihanirwa. Wabonye bashaka kumukurikira akaba rero akaba yaravuga ati ndetse nko gutanga ubushyira wo kugira ngo mushake mu mwiki. Hanyuma rero tugaruke ku muntu wacu w'imena ari Paul Rusesabagina, buriya nibashaka bakora attention, buriya ni umuntu high profile, hari agatsiko, ari umugore w'Ikinyarwanda agatsiko ukazamuka mu giti mu bushorishori niko kanyana kiyambika ubusa. Bariya rero biyambitse ubusa, baketse ko bariho bakina n'abandi bantu basanzwe bashimuta hirya no hino, n'abagasoko nako bo bumve ko kwiyerereza kujya gukina gukinisha gushimuta Rusesabagina Paul Rusesabagina ari ibintu bazicuza, kuko Rusesabagina si umuntu usanzwe. Rusesabagina ni umuntu uzwi ku rwego rw'amahanga, yamenyekanye cyane cyane
gihe bakinaga filime ari we bakina bakurikije histoire yabaye yari nyakuri bakira Paul Rusesabagina igihe yarakoraga abantu benshi muri 1994 ari muri hoteli de Mille Collines harimo n'umuvandimwe wanjye rwose ubwo arashimira amubwira ati ushimire Paul Rusesabagina yatahaba tuba twarashimye nubwo amaze kubona amaze kuba ikirangirire bagatangira bagashaka bamwe aza kumupfobya aba Bernard Makuza narabyiboneye n'undi witwa Nyiramirimo Odette Nyiramirimo baza gupfobya Rusesabagina ngo yabakaga amafaranga mwene mama yarambwiye ati se ariko iyo hoteli ko yari hoteli itariye niba yanabakaga n'amafaranga kugira ngo nyuma azajustifiye ibyahabaye byose icyo yakoze ni iki ati twaratanze kandi turamushimira tuzapfa tumushimira ko yadukijije nawe ajya kuvuga ngo yapfaga amafaranga niba yaranayatse ntabwo ntabwo ari yagomba kubagabura ibintu bya hoteli ntabwo ari ibye ubwo rero aho yahabaye intwari niho byamuviriyemo gukora n'imidari myinshi muyibuka ko muri 2005 mu mwaka wa 2005 yabonye umudari w'ikirenga utangwa na perezida wa Amerika icyo gihe yawuhawe na George W. Bush umudari baha indashyikirwa mu kurengera ikiremwamuntu mu mwaka wa 2011 hariho umuryango wita ku burenganzira bw'ikiremwamuntu Tom Randolph Foundation nawo wamuhaye umudari urabona si n'ibyo gusa ni umuntu active ntabwo ari umupolitisiyen amakonferansi agenda atanga hirya no hino sino ku mugabane wa Amerika n'imigabane yose cyane cyane konferansi nibuka niyo yatanze ndumva ari nko mu 2018 aho yagiye gutanga konferansi mu universite muri Israel aho yarindiye umutekano ku rwego rwo hejuru kuko intore zari za hagaze ngo zirashaka kumugira nabi zirahaguruka bamuha umutekano ku rwego rwo hejuru abo muri Israel murumva si igihugu gisanzwe kindi igihugu cya Israel cyahawe kimwe umutekano n'abantu bari batangiye kutaka akaduruvayo muri iyo konferanse n'ubwo barahaguse bakabashyira hanze ambasade yari yashatse ifore zose aho ngaho amazi bahambira cyabo baragenda murumva ko nagira mbabwire ko Paul Rusesabagina si umuntu usanzwe kandi no kugira ngo bamufate ni ukumushimuta mwabonye ko buriya ngo niba arimo kurangira wasimbuye wa muvugizi w'ubuyobozi bwa mihigo wasimbuye murangira kiri wasimbuye wa mudamu tuzajya twibukiraho ko yari waje kutubwira ko mihigo ngo yiyahuza amashuka ibyo nabyo nyine ndise zavuguta ubukurikiraho ubu rero murangira kiri n'abatabera Chantal ntubuje mikoro hari umuntu uri kubuja mikoro intuza n'ukuboko kw'abateroriste organize au niveau étatique nibo boruganiza baragenda mwabonye ko bavuga ngo hari ibihugu byadufata ibihugu biyeze ibihugu ngo n'ikinamenyekanye nacyo tuzakibaza ayo manyanga bagiye gukora ko nta kuntu bavuga ngo twafashe umuntu wamusiragira umunyenda nta n'ikintu kivuzwe tugasanga yageze mu maboko ya bariya bashimusi bariya bagizi ba nabi ariko njye nka mvuga aho Paul Rusesabagina ahagaze sinzi n'umuntu wumvise avuga ngo bamukojeje isoni nta soni bamukojeje ahagaze nk'umugabo yari mu mapingu nk'umugabo agatsiko k'amabandi kafashe kamugiraho kamushyiraho iterabwoba ariko yari ahagaze nk'umugabo aho yari ahagaze yari yennye kuko azi ko ntacyo nta cyaha afite
turabimushimira turabishimira kuko ni ero yahabaye rwose intwari ero y'abanyarwanda y'abanyarwanda n'abakoresha opposition rwose Paul Rusesabagina wakoze weretse amahanga yose ko uhagaze ntacyo wiroprosha wenye ubwo rero ibyo ari byose turahaguruka arimo uruganda turahaguruka turabashyiraho inkeke kugera barekuye Paul Rusesabagina ahubwo aribo barinda basigara bakozwe n'isoni ubwo reka mbe ndeke aho tuhe bwana wa ijambo atubwire nawe uko babibona cyane cyane mu Rwanda aho ngaho bwana Olivier ijambo ni ryawe urakoze cyane madame Chantal Mutega iki kintu ni ikintu cyamaze kugaragara ku rwego mpuzamahanga kandi cyamaze kuba ikibazo gikomeye kirushije gukomeza kwambika ubusa Leta y'u Rwanda cyangwa se ishyaka ry'ubutegetsi byose riri ribarigobarikora twe duhaguruka nka ruda twaje kurwanya icyo twese akarengane k'ibihekane byinshi twarabivugaga bati bariya abantu bari kuko benshi ntabwo bari bazi akarengane kari muri iki gihugu ntabwo bari bazi uburyo abantu bashobora kurengana mu buryo bw'amaherere twabitangiye ariko icyo gihe kari katarasakara cyane ngo n'amahanga yose akamenye uretse abari mu gihugu dore ko u Rwanda bashakaga uburyo bakoresha uburyo bwose bushoboka kugira ngo baragaragaze isura nziza ku rwego mpuzamahanga nyamara mu gihugu abaturage baravuze bacira nabi bamera turahaguruka rero nk'abaruda twandika igitabo cyiza cy'impamvu nziza nyinshi 200 ku rwego rw'u Rwanda 2000 ku rwego rw'Afurika n'2020 ku rwego rw'isi tugamije iki guca akarengane k'ibihekane rero hano mu Rwanda tukiri kw'iki kintu cya Paul Rusesabagina ni ikintu giteye inkeke umuntu wese yakwibaza uretse ko ntago kije wenda ari igitangaza kuko ababikoze turabizi ko n'ubundi nibyo bibabamo nibyo basanzwe bakora ikintu cya mbere hano mu Rwanda nk'uko uyu mugabo Paul Rusesabagina ari umwe mu banyapolitike bazwi nk'abanyapolitike bafite ubutwari n'amateka adasanzwe mu guharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu mu gukora ibintu bitandukanye ikintu abantu ba mu Rwanda batenya cyangwa se abo twakunze kuvuga ngo na vero this is abantu bakiri munsi y'amajyambere batinya umunyabwenge icyo ni icya mbere batinya umuntu w'inyangamugayo icyo ni icya kabiri batinya umuntu uzi gusoma neza no kwandika ubwo nshatse kuvuga umuhanga abo barabatinya kumva rero ngo Paul Rusesabagina n'umuntu w'akataraboneka ni umuntu w'inyangamugayo ntabwo agomba kubura abanzi rwose bagomba kumurwanya cyangwa se kumugendaho dukurikije ibibaranga kubw'iyo mpamvu rero niyo mpamvu twavuze ngo twe nk'abaroda tugomba guca akarengane k'ibihekane uwo ari we wese wagakorerwaga uwo ari we wese wagerageza kumva ko akwiye kurengana twe turahaguruka ngo tuje kurwanya aka karengane ibi bintu ni ibintu byo kwamaganwa ni ibintu biteye ubwoba ni ibintu bidasanzwe ntabwo ikibazo uyu munsi abanyarwanda bafite ari ikibazo cyo cy'ibura rya cyo kuvuga ngo imbaraga z'igihugu zikwiye kuba concentre kujya gufata Paul Rusesabagina cyangwa no gukoresha ibindi byose ahubwo ikibazo mu Rwanda dufite ni ikibazo kimwe ese akaduruva gahari karaterwa n'iki kubera iki perezida Paul Kagame yabuze kandi nabyo twandikiye umuryango w'abibumbye ngo utabare abanyarwanda kuko amakimbirane turabibona ko hari ku bavuga ko hari abandi ntaho hari n'abemeza bati yarapfuye murabizi ntabwo ikibazo twari dufite uyu munsi ari kumva ko Rusesabagina ariwe kibazo kuko turamuzi turanamwemera nk'umuntu w'intwari ahubwo iki kintu cyabaye ni ukugira ngo bagaragaze isura yabo irushe kugaragara n'abatari babimenya babamenye kuko uburyo uko ikibazo kigenda gifata indi ntera niko amakuru agenda agera ku muntu utari ukoze nawe akakumenya uko ugenda ugira amakuru mabi ubu ni ukuvuga ngo hari abantu benshi batari bazi akarengane kari mu Rwanda bakamenyeye kuri Rusesabagina hari abamenye akarengane kari mu Rwanda bakamenyeye kuri nyakubahwa Rafinda Sekibi Fred ubwo yakorerwaga iyicarubozwa ajyana mu bitaro bya Karayesi Ndera hari abamenye akarengane kari mu Rwanda bamenye urupfu rwa Kizito Mihigo
ibyo rero ni ibintu byagiyeho bitandukanye bigaragaza akarengane abanyarwanda bafite none bakarusha gufata umuvuduko n'umurego ku buryo noneho na wa wundi wese wari warabigendeyemo nawe ashobora kurenganurwa kubera iki kuko uwo baramukandagiye babona wenda we nawe yapinyagambira ngo abe yatabaza noneho bafatangiye gufata n'ababandi noneho bari bafite ubu okay bari bazwi ko ari abantu b'abagabo beza b'inyangamugayo cyangwa se baharanira ukuri ibyo rero bihita bigaragaza neza ishusho nyamukuru y'u Rwanda abitwa opposition cyangwa se twebwe abarudadu baratuvuga ngo abanyarwanda bararenganye bigahita bigaragaza koko ishusho y'abo bantu ishusho ni iyi ngiyi rero sasa nibyo nababwiye ngo utamenye u Rwanda kuri Kizito yarumenyeye kuri nyakubahwa barafinda arumenyeye kuri process abagenda bwana Olivier yose uko agenda sote yes ndakumva cyane ya utararangiza kuri iyo ngingo mbabarire yenda turajya tugucamo nk'abanyamakuru tukubaza ibibazo nk'umunyepolitiki uharanira impinduka mu gihugu cyacu cy'u Rwanda umuntu uharanira neza ku banyarwanda noneho nakarusho murabizi neza ko FPL mwarayumvishe yenda warukiri mutoya cyangwa warutaravuka yatangije intambara muri 90 yaririmo abantu b'impunzi bari mu bihugu bitandukanye by'amahanga noneho bavuga ko baje guharanira uburenganzira bwabo uyu munsi yo mwitegereje mubona ubwo burenganzira baharaniraga bw'abanyarwanda cyangwa ubwisanzure abanyarwanda barabufite ikindi cya kabiri twavugaga ku bya Rusesabagina afite nationalité y'ababirigi akagira ni carte résident y'abanyamerika afite n'uburenganzira bwo kuba mu gihugu cy'Amerika uburyo yagejejwe mu Rwanda iba hari n'ibyaha yabazwaga dusanzwe tuzi ko batanga impapuro zo gufata umunyabyaha mu gihugu bamufatiyemo agaca mu nkiko akaburana noneho bagafata decision yo kumugaragaro bakavuga bati ugomba gusubizwa aho waturutse ukajya kubazwa ibyo uregwa ibi bintu byo kugenda umuntu akajya kwiba umuntu nk'igisambo cyagiye kumena inzu y'abandi twajya kubona tukabona umuntu bamugejeje mu Rwanda ibi bintu iyo mwitegereje mubona bitarimo iterabwoba aho kugira ngo bakemure ikibazo gihari ahubwo ari systeme yo kugira ngo batere abantu ubwoba n'abandi babonaga ibintu mu buryo butandukanye n'ubwa FPL akaba ariko yenda bibaza ko aricyo kintu cyabafasha urakoze cyane bwana Felicien wari ubivuze ku kibazo cya mbere ati ukurikije FPL itangiza urugamba urwo bitaga rwo kubohora u Rwanda baharaniraga ko hazabaho demokarasi cyangwa se ubwisanzure n'ubwigenge kuri buri wese uti ibyo bintu byarabayeho iyo biba byarabayeho ntabwo rudi biriho namwe ntago uma muri aho ngaho twese tuba turi kumwe mu gihugu kuko hari impamvu zagiye zivuka zitandukanye zituma abanyarwanda batarara kubera ibibazo biri politike itanoze cyangwa se itanogeye abanyarwanda bose ishyigikira bamwe irwanya abandi ibangamira abandi cyangwa se yikiza abandi ibyo rero ntabwo FPL itangira urugamba rwo kwibohora waruvuze uti wenda wari utaravuka cyangwa se ntubizi ndabizi narindiho nari nkiri umwana ariko ndabyibuka uko nari ndabyibuka nari umwana ariko ndabyibuka ayo mateka kuva muri 90 kuzamura nari maze kumenya ubwenge nabizi rero iyo wa mugani wa iyo uko babivuga cyangwa se icyo baharaniraga kiba cyaragezweho mu Rwanda ntabwo tuba dufite ibihumbi n'ibihumbi by'impunzi hanze ntabwo tuba dufite amagereza yuzuye mu Rwanda ntabwo tuba dufite nako abantu birirwa bahigwa ku rwego mpuzamahanga babanikira impapuro ngo zirirwa zibahishakisha kandi nabo ari abanyarwanda ubwo koko tuba twaragize ubumwe n'ubwiyunge twese abanyarwanda turi umwe ubwo rero icyo ntumise nkiguhakanira ko ibyo si ukuri nicyo cyaduhagurukije nicyo gituma abanyarwanda bamwe bahora bahunga nicyo gituma abanyarwanda bamwe bahora bicwa abandi bafungwa gutyo mu mpamvu ziri politike y'abo bategetsi gito kugira ngo bikize umuntu uwo ari we wese babona ko yaba challenging mu myumvire cyangwa se mu mpinduka cyangwa yatanga ibitekerezo byiza wese bakamurwanya niho naherereje nkubwira ngo batinya abantu bari mu byiciro bitatu umunyabwenge umuntu w'inyangamugayo n'umuntu uzi gusoma neza no kwandika abo bantu barabatinya kuko sinzi ubwo wenda bo impamvu batibibatera nuko wenda sintoke izirahari ni nyinshi kandi zirabigaragaza bitewe na sisiteme bategekeramo cyabayoboreramo rero icyo kintu rwose nkubwire ko ntacyo aricyo gitumye ahubwo icyo baje babeshya babwira abanyarwanda
bababwira ko rwose igihugu bagiye kukigira igihugu cyiza. Byagiye bivugwa n'abantu batandukanye uburyo bagiye baba bizeza ibitangaza, ariko nyuma bikagenda bigaragara ko byari ibinyoma gusa. Ndakeka mbere ya 1994 nta munyarwanda wasoreraga ubutaka, nta munyarwanda wasoreraga inzu, nta munyarwanda watangaga amafaranga y'umutekano ya buri kwezi, nta munyarwanda watangaga amafaranga y'ibishingwe ya buri kwezi. Ni byinshi, ni byinshi, ni byinshi, ni byinshi. Nta munyarwanda watangaga mituweli ku ngufu, icyo gihe ndabyibuka. Iyo ngo watangaga igiceri cya 20 kwakuga karita ukavuza umuryango wose, igiceri cya 20 ugerageje nawe uyu munsi wenda basanga atarenze amafaranga 500 mu manyarwanda y'uyu munsi kigiye. Ariko uyu munsi usabwa noneho gutanga amafaranga kuri buri muntu, kandi icyo gihe waratangaga amafaranga avuza umuryango wose. Ibyo ni ibintu bigenda bigaragaza impinduka, cyangwa se ko ibibazo byagiye bikomera kuruta ibyo batwizezaga ko bizagera. Ariko ubu mituweli iravuza ubuhuha, uwayibuze banamusakamura amategura bakayagurisha. Ibyo ni ibibazo bigaragara umunyarwanda akarengane karimo. Muzi ibibazo bimaze iminsi biri muri Kigali, b'abantu babasenyera amazu, abantu barashwiragiye, abandi bamburwa ubutaka bwabo, amazu yabatezwa cyamunara kubw'amahere, ni byinshi. Icyo rero mba nkigusubijeho ngo icyo kintu nicyo cyatumye, ahubwo nicyo kibazo abanyarwanda bafite, kuko ibyo bababeshye si byo byagezweho. Nicyo cyatumye rero tudandika igitabo cy'impamvu nziza 200. Nicyo cyatumye yandika igitabo cy'impamvu 2000, tukavuga ngo akarengane kari mu Rwanda na Afurika karimo hose turakareba, kagomba kurangira. Nicyo cyatumye duhaguruka, nicyo gituma nawe uvuga. Iyo ibyo byose nk'uko bavuga uti byagezweho, ntabwo uvuga rwose Felicie. Nawe mu Rwanda utekanye, cyangwa se wibereye iyo ngiyo, wibereye mu kazi kawe, uvuga uti sana sana iwacu, ariko siko bimeze. Niyo mpamvu opposition ziriho ari nyinshi, abantu bataka ku manywa na nijoro kubera akarengane gahari. Ikindi cya kabiri bavuze kuri Paul Rusesabagina. Paul Rusesabagina ni umuntu ufite amateka y'umwihariko, nabanje kumuvugaho bwa mbere n'ubu musubireho. Ni umuntu ubyo ari byo byose twebwe dufata nk'inzu y'ibitabo, cyangwa se nk'umuntu ukwiye kuba isomero ry'ibitabo. Niko twemere rero tubita abantu bakuru kandi bafite inararibonye, tubita isomero ry'ibitabo, kuko abona abantu bafitiye sosiyete umumaro, afite amateka yihariye. Ni umuntu tufata mu bantu twavuga ko bakoze ubutwari mu Rwanda. Ntabwo yakabaye yitwa ashinzwe ibyaha nka biriya hejuru y'abantu birirwa basenyera amazu y'abantu, aba nibo bamushinze ibyaha bigize beza. Abantu birirwa bafata abana b'imyaka 10, imyaka 11 bakajya gufunga muri gereza, uwo ni umwana nta n'itegeko rimugena. Ni ibintu bikaze. Ibyo rero tugahita tuvugira ngo ibyo ni ubuheza nk'ubundi, nicyo cyaduhagurukije ko nta ka karengane k'ibihekane tuvuga buri munsi, kandi kagomba kurangira byanga bikunda byanga binoga muri demokarasi yihuse twebwe abaroda dufite. Ibyo rero rwose sinzi wenda icyo kibazo uko wari ukimbaje, ariko by'umwihariko ku bya Rusesabagina we, ibyo aribyo byose ashobora kuza kuba rumwe mu rufunguzo rufungura bamwe mu bantu batabonaga ikibazo kiri mu Rwanda ko gihari noneho. Kuko wenda naguhaye urugero hejuru ku bya Kizito, ku bya Nyakubahwa Barafinda, bigeze no kuri Rusesabagina. Ubwo ke uko bucya n'uko bwira, niko abantu bagenda barushaho kubona isura y'ubutegetsi bw'u Rwanda, itekinika isebanyabuhanga, no kugira ngo bikize buri muntu wese babona ko yaba afite ari umunyamumaro, cyangwa se yaba ari umuntu w'umugabo ufite ibitekerezo byiza byakubaka sosiyete, byakubaka igihugu. Bwana Felicien, sinzi nimba wenda ngusubije mu magambo makeya, wakomeza tukaganira. Shanta, wakomeza. Nyine rwose bwana batuye ati bari abantu kari agatsiko gatinya umuntu w'umunyabwenge, agashaka iyo kabonye umuntu w'umunyabwenge bashaka kumutoteza no kumunyaga. Nko kuvuga uti ubwo bwenge bwawe ntacyo bikwiye, kandi koko barabikwiye. Kandi twabonye ko dukurikiraga amateka yabo, abenshi ari nkandagira bitabo, bumva ari wenda bumva ko udafite karacirikovu nta kindi amaze, umunyabwenge ntacyo amaze, niwo kujya gusa wenda akabatekinikira amategeko kugira ngo barebwe neza ku rwego rwo hanze, rwego international, naho ubundi aze abe umucakara n'umugaragu wabo. Nta imanjye nkaba navuga nti
bari abantu ubundi navuga ni wenda nuko batabaye mu Rwanda ntabwo bakunda abanyarwanda bakunda u Rwanda kuko Olivier atubwira ati baza bagasoresha gakondo y'umuntu atakandi je nama ahantu rwose hanyuma akabazo gato kamatsiko ka nabaza bwana Olivier ko nabwana barashinda seki ko Fred preza nyapeza nawe atari umuntu nawe atabaye mu Rwanda ariko we ruriya rukundo rw'u Rwanda rwo kumva ko yaha abanyarwanda umutekano akabahuzima bwuzi uburyo we bw'ibihekane uriya mutima we awukurayo urakoze cyane madamu Chantal Mutega ubajije ikibazo cyiza cyane nk'umuntu ushobora kuba hari igihe muri kaminuza uhari ruta izindi cyangwa se zimwe tugenda tubonamo abahanga nk'izo za Harvard cyangwa se n'izindi n'izindi umburiya nyakubahwa Barashinda Sekiko Fred ni umuhanga mu bahanga ni umunyabwenge mu banyabwenge ibiranga umunyabwenge ngibi ibiranga umuhanga ngibi umuhanga ni umuntu ubana neza n'abandi kandi uharanira kubaka abantu abari bo bose nta vangura uwo umuntu aba ari umuhanga afite umutima wa kimuntu ni nacyo kiranga umunyabwenge uravuze uti rero we kuki atavukiye mu Rwanda kuki atabaye mu Rwanda umutima wakura hehe buri umuntu aravuka akivukira kandi iyo uri umuhanga uvuka nk'umuhanga simpamya neza wenda turebye n'izindi ngero z'abandi babayeho wenda batubanjirije abo ba Nelson Mandela n'abandi bagiye babo mu bindi bihugu ntabwo bishatse kuvuga ngo noneho umunyarwanda niwe ukwiye kugira izo ndangagaciro wenda umuntu utarereye mu Rwanda warerewe hanze niwe utazigira buya nyakubahwa Barashinda ni umuntu wize yiga ibishoboka byose kugira ngo azabashe gufasha abantu mu gihe cy'akaga nicyo cyamuhagurukije rero niyo mpamvu ntabwo yahagurutse kubwo inyungu ze ziri politike yahagurutse kubwo inyungu za rubanda abanyarwanda bose kuko nagira ngo mbabwire ngo nubwo wenda benshi bashobora kureba igihagararo bakarebera inyuma bakareba indeshyo cyangwa bakareba kubifatika bakavuga bakabasha gukora ubucamanza bwabo baturiye uriya umuntu ni mugari buriya ushobora kureba umuntu gutyo kibeshya inshuro ijana icyo gihe ntabwo gukoresha ubwenge kuko umuntu ni mu mutwe ibyo rero icyo nkubwira cyo nyakubahwa Barashinda Sekiko Fred ni umuhanga ubuhanga bwe ntaho bushingiye rero nuko yaje gukora ibyananiye bose nuko yaje guhindura ibyo byagoye bose turebye mu mateka yacu y'u Rwanda kuhere ku gihe cy'abami hagiye habamo icyo bitaga nabyita nko guhakwa bimaze kuvayo ubwo hariho abantu bakomeye ariko hari n'abahakwa babayeho nabi cyane biza mu gihe cya repubulika repubulikije mwibuke neza nyuma y'itora rya kamarampaka muri 59 haje kubaho ikintu kidasanzwe ubwo ngo u Rwanda rwari rubonye ubwigenge bahita bavuga bati noneho ubwo MDR Parmehutu niyo yari itsinze amatora ya kamarampaka bahita bafata icyemezo baravuga bati ubwoko bw'abatutsi reka tubameneshe bave mu Rwanda reka mbivuge muri mvugo kuko niko byagenze n'amateka u Rwanda rufite barabamenesha bo babikoze muri sisiteme babaduruvanga babaha n'uburyo bwo guhunga bashakira n'amamodoka abavana mu Rwanda baravuga ngo ntitubashaka ibyo byarabaye kuko ibyo nanakubwira n'umuryango wacu hari abo byakozweho rwose baratwikirwa 59 birahari nari n'amateka hari tuba tutashaka kuvuga cyane ariko nimo igitumye mvuga ibyo ni uko nshaka kubwira politiki zagiye zibaho zikorwa n'abantu b'abaswa abo ngabo ubwo ngo bari bibazi ngo bigaranzira ingoma ya cyami ariko baje guteza ikindi kibazo kiruta icyari gihari bikomeza gutyo ubwo murabyibuka neza ko icyo gihari nibwo Kayibanda yari atsinze amatora itora rya yes ayo matora ya kuko amashyaka icyo gihe ndakeka ngo yaragera kuri atatu hari MDR Parmehutu hari Rinari hari na Prosoma sinzi ntabwo nibuka neza ariko icyo gihe MDR ibonye ubwiganze bwinshi itsinda ni mashyaka nibwo bahitaga bakora ku kavuyo birukana abanyarwanda bamwe na bamwe batangira kuba impunzi birakomeza ku gihe cya Habyarimana muzi uko byagenze nabwo habagamo ironda karere ironda koko amacakubiri bamwe ntibigi abandi bakiga abandi bakamenengana bikomeza uko
biza gukomeza noneho FPR biraje koze nayo revolution ikintu na kane fasho gutegetse nabo bagira ibyo bakora byinshi tunenga kandi byose byinshi bigaragara kuko impunzi zuruzuye hanze ni nako karengana uyu munsi turi mu uyu munsi noneho rero urakoze cyane ubwo misengera kuri nyakubaba Sindasa Kikuba Fred nasubiye inyuma gatoya urumva ni amateka manema ariko ngiye mfata mutuntu tw'ingenzi twibanze noneho kugira ngo we nka politike wayize cyangwa se uzi politike cyangwa se ufite politike nziza muri we yuzuyemo ubunyangamugayo n'ubumuntu nk'umuntu w'umunyabwenge ku rwego mpuzamahanga udafite iyo politiki y'amakimbirane cyangwa se n'amacakubiri dore ko yabonye kuko yavuye uburyo yavutse uburyo yakuze ni umwana wavutse akura mu buryo bumusaba ko guhumuka amaso kandi no kugira ubwenge mu buzima bwose yarabayeho abasha gutandukanya icyiza n'ikibi ashingiye kwa katika yose mabi u Rwanda rufite kugeza uyu munsi niyo mpamvu rero we yaje avuga ati ibi byose aka karengane k'ibihekane abanyarwanda babayeho kuva ku ngoma ya cyami ubu hari igihe cy'ubucakara ahubwo cy'abagaragu n'abasha kuza kugeza ku gihe ku ngoma zitaga abanyarwanda bamwe inyangarwanda ukubaza ukagera ku ngoma yita abanyarwanda bamwe abanzi b'igihugu ibi byose byabaye mu mukavuyo mu mafuti ku nyungu z'abanyapolitiki gito babaga bari ku ubutegetsi ibi byose noneho tuzanye impamvu zizo nyinshi 200 zigomba guca aka karengane k'ibihekane zigasaranganya abanyarwanda bose igihugu cyabo twandika icyo gitabo kirahari rwose ibyo tuvuga ntabwo ari amagambo kuko Ruda ni ishyaka rifite perezida mwiza cyane nyakubahwa umuhanga uzi gusoma neza no kwandika ku rwego mpuzamahanga rw'isi mu ndimi izo arizo zose ziri mpuzamahanga nta na rumwe adafite ubumenyi buhagije twandika igitabo dukora politiki nziza ngari igomba guhuza abanyarwanda nta vangura iryo ariryo ryose dushingiye ko ayo mateka yose mabi agomba kurangira ibintu byose bikajya ku murongo tugatangira uburyohe bw'ibihekane politiki idaheza ni mashyaka politiki y'amagana ni mashyaka yose kugira ngo buri muntu wese ibitekerezo bye bitange kandi buri muntu wese agire uruhare mu miyoborere y'igihugu ku buryo nta mutegetsi ugomba kuzongera kuba ngo agundire ubutegetsi ni imwe mu mirongo dufite ku buryo buri muntu wese agomba kuzajya ayobora manda y'imyaka 5 yayivaho agasimburwa nta mananiza nta kugundira nta ki imwe ku itegeko ry'abarudari bigege na kugira ngo abanyarwanda twese twongere kugarura kuba mu mahoro kandi twongere kugarura ubumwe burambye nta cyene wabo nta navuye ha nta ndiki kuko impunzi ni nyinshi ntabwo twa ibyo ari byo byose ndakeka uretse twebwe abarudo dufite iyo politike nta bandi bajya bayigaragaza politike ishobora kuba ifite umurongo ushobora guhuza abantu bose ngo banagaragaze ibintu banditse ntabo ukenjyana inkurikira bose ariko nkasanga ibyo bavuga ni ukugira ngo wenda bababajwe n'ibiriho ariko bo batagaragaza ibyo bagiye kuzana ibyo rero twebwe abarudo dufite umwihariko w'akarusho kuko amprise dufite demokarasi yihuse ubwo ni nacyo tubarusha kuko twebwe tuzi ibyo tugomba gukeza ibyo tugomba kurokora nabo tugomba gusubiza agaciro kabo mu gihugu impunzi zigataha gereza zigasengwa hakabaho gacaca nyarwanda abantu bose bakiyunga rwose twese tukishimira igihugu cyacu ubwo rero niyo mpamvu wenda Chantal munyamakuru ngusubije kuri icyo kintu ibibazo cyanjye kwa Sindasa Kikuba Fred nkubwira nti umuntu aravuka akivukira nuko yavutse uko ngerageje kugusobanura Ruda cyangwa se n'icyatumye ahaguruka nicyo cyatumye ahaguruka kugira ngo aze akosore ayo mafuti yose yabayeho mu binyejana byatambutse muri makuru Chantal Mutega nimba ufite n'ikindi wakomeza tugakomeza tukaganira murakoze rwose Olivier Murirwa kutubwira muri make kuko numva ari ibintu birebire cyane ntabwo twavuga mu kiganiro kimwe ariko tuyatumye tugutumire utuvumbureho gatoya kutubwira rwose amateka y'uyu munyapolitike amateka y'uburyohe bw'ibihekane ubwo twize kuzajya utuvumbureho makeya rwose tubwira uduhaye ishusho ngari y'uwo mugabo perezida nyaperezida bwana Barafinda Sekikubo Fred Felicien ubwo rero niba hari ikintu mubaza kuri iyo sije wakimubaza cyangwa tugaca ku yindi
yindi ngingo ndumva nta kintu nakongeraho ahubwo we naheraho nkubaza kuri ibi bintu byerekeranye n'ibintu biri kubera mu Rwanda nababwiye ko dufite iminota itari myinshi muri iki kiganiro tugiranye kuri uyu munsi ndongera gushimira Olivier Murindwa ahubwo tuzafata umwanya urambuye hari byinshi tuzamubaza cyane cyane ku mateka ya Ruda ku mateka y'umuyobozi wa Ruda ndetse n'abamwungirije ahubwo twajya kuri inkuru twavugaga yerekeranye n'aba baturage basenyewe Chantal simbizi bo wafata umwanya ukagira ikintu yivugaho na Olivier Mugaba akaza gukomerezaho uburyo leta no bavuga ko leta ari umubyeyi yagombye kurebera abaturage kandi kindi tugomba kongeraho tugomba kumenya ko abayobozi n'abakozi ba rubanda umuntu ibaguhaye akazi ubugomba kureba inshingano wahawe akaba ari zukurikiza naho kumva ko bavuga ko ari abakozi ba rubanda cyangwa bakorera rubanda ariko bakabakorera nk'ibyo babakorera nge mbona bitandukanye ubwo rero wafata umwanya ukagira icyo ubivugaho na mugenzi wacu Olivier noneho mu magambo avunaguye kuko turi kugenda twegereza umusozo w'ikiganiro turi kugirana yego Felicien na ibiri yasigira mu Rwanda usenyera abaturage bimaze amezi n'amezi n'ibintu bitangiye ku biratuma abanyarwanda bose barabashyira ku nkeke ikabije kandi ntabwo ari ibintu bije gutya n'ibintu bagambiriye ndashaka kugumya kurimbura abanyarwanda nicyo navugaga nti mbaza we uriya mutima wa perezida wa Ruda we awukura he kuko bariya kariya gatsiko ko nta mutima afite abanyarwanda nta kuntu umuntu uri mu rwego rwo hejuru umuyobozi wa kumva abanyarwanda barira ndetse yigeze Paul Kagame yigeze kuvuga ngo naharana hari inzi ngo bonyine bafata ka teritoriyo bakajya amazu n'abakuru bakajya kujugunya mu bakajya kujugunya kuvuga ngo abatuye n'imyanda barimbura na ka teritoriyo bakajya kujugunya ahubwo ikintera inkeke kintera ubwoba cyangwa sinzi bariya abaturage bimwe ahubwo bajya bavuga ngo Chantal urebe mikoro zawe zishobora kuba mikoro uri gukoresha zizunguza cyangwa hari indi appareil ifunguye iruhande rwawe harazamo akantu ka Bruwi twabyumvishe ariko harazamo ikintu cya Bruwi nkaho mikoro irimo kunyeganyega bari abaturage baho basengerwa bakavuga ngo umukuru w'igihugu naza barengere kandi ari wowe watanze itegeko ryo kugira ngo basengerwe muyobozi yavugaga nyine ati hari n'ibindi bihugu bifata abantu ngo bakajya gusata katerpira bakajya gusenya n'abantu barimo bakajya kujugunya nta gihugu na kimwe kibamo yani fantasy ziba ziri mu mutwe ni ibintu by'abantu buzuye amaraso mu mutwe kubera barishe cyane bagaha umwana amaraso niwo umuntu ushobora gutinywa kuvuga kuri kuko umukuru w'igihugu ni nk'umubyeyi ni père de famille ni abanyarwanda bose we akabaho inshingano zo akaba ari ukureba ukunga abanyarwanda bose bariho mu mahoro baticwa inzara akabareba umutekano wabo akareba agasigasira ubuzima bwabo naho rero uriya Paul Kagame ndumva yewe usumune yambuga wiki abaturage nibahuke birwaneho bahagurukiye birwane bakore revolution kuko ntawe baririra igihe bahere barira barareba ku bari wabashuye Chantal ntago tukumva yewe ntabwo biri iwanjye ariko oh ya nge ndashyira kuri mute ariko Olivier kuri mute nawe hallo shyira kuri mute twumve Olivier rekanze ya utavuga ajya shyira kuri mute Chantal wakomeza
nyine kariya gatsiko kaba teroriste baje guteroriza abanyarwanda bose muri rusange nta rukundo bafitiye abanyarwanda nabari abantu basengerwa barasengerwa ku mugambi wa leta bagira ngo babirukane mu mugi umugi wa Kigali barashaka abantu nyine barashaka aka umugi w'abantu bazajya baturise bazajya baza kureba gusa batabonamo umuturage numwe ndetse bashaka umugi w'ibimanuka hari ntazi tagira abaturage basazaye bazana abaturage bavuye hiryo bazajya baza kubatuna ngo baze bakubura imihanda n'icyundi basubize iyo ngiyo naho ubundi ndahamagara rwose abaturage guhaguruka bazi bashyikire sereni bayisange bayihe umusanzu kandi baguke bigaragambye sereni izaza ibatera inkunga ntibagire ubwoba kuko aho gupfa umwe igihe cyose bazahaguke bemere bapfemo bapfa abandi basigare ariko babeho neza kandi nize ko nabo basirikare mu Rwanda n'abana bacu ga nabo ntubatazatiba gufata abaturage ngo bajye kubarasa oya rwose ntabwo bazabikora turabizeye naho ubundi ku kare agatsiko ntacyo abanyarwanda barakwiye kubonera kugategaho ntibahaguke ibirwaneho mwabonye nyine akavideo twabonye ngo umuntu wa imodoka yaje kajugunya mu muhanda zira na maraso ariko n'abaturage ngo bari bagose iyo modoka y'abacunga umutekano bababwira ati nimwebwe mu mujugunye hano sinzi marebazo nasinzi uko byagenze kereka niba buri byari cyo yaba ziho akabitubwiraho ubwo rizye wagitubwiraho wa mu mwanya nkagira n'icyo mubazaho gatoya bwana Olivier. Ibyo byose bigendanye n'umutekano uri mu gihugu cy'u Rwanda nongere mbigarukeho uri mu baharanira ko abanyarwanda bagira babona impinduka nziza kuri buri munyarwanda wese umunyarwanda akicara agatekana yaba ari imbere mu gihugu yaba ari no hanze nabo batoteza abanyarwanda mubifuriza ko bahindura ibintu noneho nabo bakagira chance yo kudahora n'ubwoba wo gutoteza bitewe n'ibyo bakorera rubanda bakumva ko bazakomeza kubikora ngo akaba ari byo bibakingira ikibaba nabo rero bakeneye ihumure nk'ubu ngubu iyo mwitegereje nibyo turi kuvuga by'umutekano byo gusenyera rubanda kuva muri 94 FPR yafata ubutegetsi mu gihugu cy'u Rwanda ngo haba marondo noneho muri iyi minsi byo byabaye nagahoma munwa ngo bashyizeho ni rondo ngo ubu abantu numvaga no muri biriya twumvishe bya nimugoroba n'iriya video birukaga bavuga ngo isaha irageze ngo bavuga ko ngo ari yo gukingira COVID-19 corona kumanywa abantu birirwa bahura ari urujya n'uruza noneho byageza ninjoro corona yandura ninjoro cyangwa hari ikindi kintu mubona kiki leta yikanga gitandukanye nibyo bababwira muri analize zanyu uko mubibona bashobora kuba batekereza bakavuga bataba abaturage dusenyera abaturage twicira babo bashobora kwiyoroganiza bakiyoroganiza ari ninjoro bagahura noneho bugacya bagiye mu mihanda bamagana leta kw'ibyo bakorera bamaze kubirambirwa bwana Olivier mubibona mute urakoze uko ukivuze twebwe iyo tubyitege ntabwo corona igira amasaha igenda ngo andi masaha ntigende asupere magari ijoro yari magamanywa icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko corona amasaha yose ishobora kwandura iyo tubirebye tukabisuzumanisha ubushishozi hashobora kuba hari ikibazo ahubwo kirenze corona twebwe tubona kuko ntabwo coronavirus ari virus igira amasaha igenderaho ngo igende kuva mu gitondo saa 12:00 za mu gitondo kugeza saa moya z'umugoroba ayo masaha ntiyemerewe kugenda noneho kuva saa moya kugeza saa 12:00 za mu gitondo nibwo iyo virus yemerewe kugenda ibyo bintu iyo tubirebye dusanga abafashe ibyo byemezo tubanenga cyane turabanenga ijwi ijana ni ibyemezo bibangamira uburenganzira bw'ikiremwa muntu ni ibyemezo ubona ko byafashwe nta bushishozi ikindi cya kabiri
ni ibyemezo byafashwe ku bw'inyungu nanone ziri politike kuko icyatumye bashyiraho amasaha no kugira ngo abo masaha ananiza abantu babone benshi bafata babaca amafaranga kuko ntago amayo mafaranga nimba bagufashe samani minota itanu ucibwa amafaranga nimba utwara moto nimba utwara imodoka uracibwa amafaranga icyo ukora cyose ucibwa amafaranga nimba uri umucuruzi wenda wagize akazi kenshi ucibwa amafaranga bo ni inyungu ntago ari ikibazo cya korona nibyo ko tubibona kuko iba ari korona umuntu yayirinda amasaha yose kandi n'uburyo bwo kwirinda korona ntago ari ubwo ngubwo no kubahiriza za gahunda zo kuyirwanya y'isuku n'ibisanzwe ariko rero niyo mpamvu hari hajeho barusahurira mu ndura ari byo ningeze kuvuga abantu bamwe babyungukeramo bategetse nabo basirikare bakirirwa bafata abantu baca amafaranga byagiye bigenda biba mu masantere amwe atandukanye ya Kigali aho ushobora gusanga ahantu abasirikare bagenda urugero byabaye nko mu murenge wa Kinyinya baragenda bafata ku gasantere kamwe barakinga nijoro bashyiraho ingufuri bukeye abaturage baje ingufu ari bazikaze ko bataza bazikizeho baraje bahita baca amafaranga buri umwe ibihumbi mirongo ine mirongo ine hari n'uwo baciye mirongo itandatu ngo kuki bakuye ingufu ari bataza bazishyizeho igihugu kiba kibaye icyo cyaha kandi nta barishyuye imisoro nta muntu bafitanye nayo ikibazo ibyo byose byitwaza korona virusi abantu birirwa babazunguza gutyo ko bashaka kubera ko babonye icyo burira kugira ngo bakande abanyarwanda niko karengane k'ibihekane tuvuga niko karengane uyu munsi kabangamiye abanyarwanda ntabwo ikibazo ari icyorezo dufite ahubwo hari umuhanzi umwe waririmbye indirimbo yaravuze ngo ninge korona ashaka kugaragaza yuko iyo ndirimbo uzayishazacenga azayirebe n'umwe mu baraperi ba hano mu gihugu we yise korona ababwira ati korona nta muti nta rukingo mumbone mu ntinye uhite wambara agapfukamunwa ushyiramo metero ugira gute yiyita korona niki ngera ko zanarizo mpita mbona ko yahise abona ko ahubwo ikibazo hari abiyise korona kugira ngo tubatinye burire ku icyo cyorezo ibyo rero twarabyamaganye n'ubu turabyamagana ni akarengane abanyarwanda bari gukorerwa kuko ntago icyo kintu ari ukwirinda korona ahubwo bisuzumanishije ubushishozi no kugira ngo babone uko bambura abanyarwanda amafaranga yabo cyangwa se babatera ubwoba ku bwo impamvu wenda nyinshi ziri politiki bashobora kwikanga icyo kikaba ikibazo twibazaho sinzi nimba wenda icyo uburyo nkigusubijemo bwana Felicien wenda ucyumvise bwana Olivier nabyumvise kandi birasobanutse hari icyo birumvikana kuko bavandimwe iyo mubona muri iyi myaka yose ishize barashyiraho amabariyeri nyamara bakirengagiza ko mbere y'uko bafata ubutegetsi muri 1994 hejuru y'imivu y'amaraso itagira ukuntu ingana nabo ubwabo abo muri FPR bagizemo uruhare abantu bose bagiye kuri za bariyeri baraye amarondo barafashwe barafungwa abandi babahamye ibyaha ariko biteye isoni n'agahinda tubona abantu bapfuye gosha duruwate tukumva abantu baburiwe irengero tukumva izi bariyeri cyangwa aya marondo y'imyaka yose ishize n'umubare w'abasirikare bajagata mu mujyi wa Kigali ndetse no mu gihugu cyose tukibaza icyo bihatse kikatuyobera nk'uko rero mubivuga bavandimwe akarengane kari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda leta aho kugira ngo ishake umuti w'ikibazo gihari ahubwo igahitamo gukoresha imbaraga z'umurengera mu guhohotera rubanda mu gukoresha iterabwoba ntabwo ari cyo kizahagarika abanyarwanda ko bagomba gukomeza kurenganywa bakazabyihorera ahubwo ngiye ku ruhande rwanjye inama nagira leta ni uko yashyira ubwenge ku gihe igaha uburenganzira Fred Barafinda n'abandi bose baharanira impinduka hari babiri nari ntaganda bavigitwara ingabire yaba ari abari mu Rwanda n'abari hanze bakababwira bati ibintu byo gufunga abanyarwanda cyangwa kubacecekesha twararebye dusanga nta kintu bihindura ahubwo birushaho abantu barushaho kugenda biyongera bahumuka amaso noneho bakicara bakaganira n'abanyarwanda abanyarwanda bakabamara impungenge bakabamara ubwoba bafite bakababwira bati mwarakosheje mwahemukiye abanyarwanda ariko nimuve kwizima abanyarwanda bazagira ikintu bazabagenera iyo niyo nama ngewe natanga naho iyo kuvuga ngo bazashimuta ngo bazica madamu Chantal Mutegana kubaza ikibazo numvishe uriya wo muri riba avuga ngo ukuboko k'ubutabera ngo nta hantu kutagera ngo no mu bihugu by'amahanga ngo aho bari ngo n'abandi bazabazana iyo witegereje ukabona ubwicanyi bwabereye mu Rwanda
bukozwe biragaragara hari n'ibimenyetso bigaragara navuga nka general bingira abantu bose yiciye kibeho ku mugaragara mu televiziyo abyerekana akaba yidegembye ari mu nzego z'ubuyobozi bw'u Rwanda yoboye abasirikare bamwe hari James Kabarebe ibyaha yakoreye mu Rwanda ndetse akabikorera no mu gihugu cy'abaturanye bya Congo ibyo byose barabifite harya ubutabera bureba abantu batumva ibintu kimwe na Perezida Paul Kagame na gatsiko ke cyangwa ubutabera bwagombye guhera ku bantu bari Cyril Place bakoze ibyaha akaba aribo baheraho babaza ibyo bakoreye abanyarwanda noneho bakabihanirwa n'ubundi ko ku butabera twe dukigicyo ubutabera ariko FPL ntago ishyigicyo ubutabera ahubwo ireba inyungu za gatsiko umubibona mute Chantal Mutega ndetse na Olivier akaba yagira icyo abivugaho noneho tugasoza ikiganiro twagiranye kuri uyu munsi ariko twizeye kuzashaka umwanya tukazaganira ku buryo burambuye yego Felicien ayifuravuze uti badari munyuza wa Kabarebe n'abandi baridegembya iwabo nyine none se ko aribo bakorera ayo maroherwa se nibo bicanye nibo bagira none se bajya bajya kwikura kuvuga ngo ndica reka ubutabera kuwica ubutabera n'utica mpavu udashaka kwifatanya nabo ngo yice niwe batoteza niwe bakurikirana niwe mwanzi naho ariho ariko nabo bazatinke basunure amazuru bajye hanze barebe icyo bakorerwa nabo bari kuriga kuri nabo bari kuri nabo bari ku rutonde rw'aba bagomba guhagarikwa bari baramutse bagomba gufatwa ku rwego rw'amahanga nabo bari kuri liste nabo rero bajya baguma aho ngaho muri uwo mu Rwanda aho bagifite ubwo bushobozi bwo kwica bagakiza naho ubundi ariko nabyo ntabwo biri kure tumva bwana parafirase kuko Fred ajya avuga ati inkoko niyo ngoma ubu nkaba nabaza buri gihe se inkoko niyo ngoma turacyari mu gicuku cyangwa inkoko rero irashaka ko yenda kuvuza ingoma niyo ngoma biri hafi ubwo wagize icyo bitubwiraho bwana Olivier urakoze cyane munyamakuru Chantal Mutega kubabwira inkoko niyo ngoma nuko twebwe icyo twiyemeje isaha n'isaha kigomba kugerwaho ibintu bigomba guhinduka inkoko niyo ngoma rero nkuko yababwiye intero ni ya yindi burenda gucya ntabwo tukiri mu gicuku burenda gucya kuko akarengane kakarangira ntabwo rwose tukiri mu ijoro ahubwo burenda gucya kuko isaha n'isaha bigomba guhagarikwa nicyo cyaduhagurukije abaruda gukora umuti w'akataraboneka abanyarwanda bose rwose ukaba umuti ubavura ibikomere ukaba umuti ubavura agahinda bagize ukaba umuti ububakira ubumwe n'ubwiyunge ukaba umuti uhuza abanyarwanda yaba mu gihugu n'abo hanze yaba ari mu mahanga bose ukaba umuti kuri bose ku buryo buri muntu wese atongera kwibona mu yindi shusho imutandukanya n'igihugu cye cyangwa se ku mpamvu izo ari zo ziri politiki rero kuri icyo kintu mwarimu uvuze akarengane k'ibihekane abo abanyabyaha n'abanyabyaha twe twaravuze nta munyabyaha tuzafunga mu mpamvu 200 za rudagereza tuzazisenya kandi buri muntu wese agomba kugira ubutabera uwakoze ibyaha agakubitwa insimburagifungo ingana n'icyo gihano yakatiwe insimburagifungo mu mategeko ya ruda n'imyaka 200 uwaba yarakoze ibyaha ndengakamere wese aba akora atizeye kuzakora iyo nsimburagifungo yayikore aho ananiriwe uwamushukaga nimba ari uwo yarabyiwe cyangwa n'icyo avuga bati amugira inama se cyangwa nyina ati kora gutya nawe aba akora atize kuko azamufasha abaroda twebwe nubwo dufite politiki nziza y'amahoro ariko dufite na politiki nziza ihana kandi itababaza ihanira umuntu ibyaha bye ukurikije ubutabera kandi uburyo bagomba kuzahanwa nuko nta muntu ugomba kuzongera guhanwa mu buryo bwo gufatwa ngo bagiye gutsindagirwa muri gereza bamugarireyo usange bangirikiyeyo ubuzima bwo guhora wicaye murabizi ingaruka bitera ubuzima bwo ko iyo wafunzwe umuryango wabo usize mu kaga kandi bahora nabo kwirukankaho nabo ugasanga barimo barahombera byinshi ibyo byose birangire uzakora imirimo nsimbura igifungo yishyura cyangwa se igomba
guhana n'igifu n'igihano n'icyaha wakoze kandi noneho by'akarusho ukazajya ukora amasaha 8 uhita heri wawe mu rugo mpaka igihe ya myaka wakatiwe rwose izarangirira kandi twe muri ruda nta karengane nta uwakoze ibyaha wese n'uwaba yararenganyije abandi mu gihe zaba wenda nawe ari mu kaga tuzamufasha kuko ruda ntabwo tuvangura ntabwo turobanura babyumve neza icya kabiri kuri icyo kintu mwarimu uvuze ngo wenda twebwe tubibona gute cyangwa se mu murongo wari wose uri politike ikwiye kuba politike ngari mureba ko ibyo bintu byose by'akarengane bigenda biba urugero twabaha nuko nimba muzehe Paul Rusesabagina bwana yakorewe aka karengane ni akarengane kagaragara buri wese ibi rero nibyo turwanya nibyo twamagana buri muntu wese abyiyumvemo abaruda twarahagurutse umunsi ku wundi umuntu uwo ari we wese yaba umusirikare w'umunyabyaha yaba umusezire w'umunyabyaha uwo ari we wese amenye ngo ubutabera bumuri imbere icyo ari cyo cyose apfa kuba ari umuntu nk'abandi cyangwa se yarakoze ibyaha bigaragara uwo ari wese ubutabera bumuri imbere agomba kuzahanwa igihano gikwiranye n'ibyo yakoze yaba uri mu Rwanda yaba uri mu mahanga yaba ari wese umuntu wese uzagaragara ko yabaye umunyabyaha yaba nashaka abe n'umuyobozi si wimuzi cyangwa nashaka abe n'amudugudu n'umutekano umuntu wese bizagaragara ko yakoze ibyaha yitegura igihano kuko nta ntago nubwo politike ya ruda ari politike ifite freedom ntago dushyigikiye abanyabyaha kuko imwe mu mpamvu 200 za ruda nuko nk'icyaha cy'ubujura cyo kirekitara nimba waribye ikintu ugomba ku nimba ukuboko kwagiteruye waribye ikintu kimwe ukagiteruza ukuboko kw'intoki eshanu ugomba kuzakishyura uko bye gatanu icyo ni imwe mu mpamvu 200 za ruda ndamutazi nuko umujura we rwose icyo yibye agomba kukishyura akubye inshuro eshanu nicyo gi naryo ni rimwe mu itegeko rya ruda kugira ngo duce ubujura burundu n'abagambirira kwiba cyangwa se n'abandi babitekereza kwiba kugira ngo babashe kubaho iyo mpamvu irahari rwose kugira ngo umuntu atinye icyaha cy'ubujura burundu ni byinshi cyane ariko icyo nababwira cyo nuko u Rwanda twifuza abaruda ni u Rwanda rwubakiye ku banyarwanda ruhuza abanyarwanda mu buryohe bw'ibihekane duca akarengane k'ibihekane kubaka demokarasi nziza inogeye buri wese buri muntu wese ahabwa ijambo afite ijambo mu gihugu cye turwanya akarengane kariko kose ku mpamvu izo arizo zose zo kukirinda burundu sinzi wenda ikibazo mwambajije nimba ari cyo ntasubijeho mwakomeza mukanyibutsa tukungurana ibitekerezo nacyo ngakomeza nkabasubiza umunyamakuru Chantal Mutega na Bwana Felicien yewe ndanyizwe ubwo Felicien wagira icyo wongeraho cyangwa ikindi baza kuri iyo ya ndumva ahubwo twasoza ahubwo tukazamushakira umwanya urambuye tukaganira kuri byinshi kuko hari byinshi twagombye kumubaza ahubwo ndumva Chantal Mutega wafata nk'umunota ugasoza na Olivier agafata na Olivier yafata nk'umunota agasoza iki kiganiro tugiranye kuri uyu mugoroba kandi tumushimira kuba yabonetse nizera neza ko atari ubwa mbere na nyuma tuganiye tuzakomeza tukaganira kuri radio ubwiyunge noneho tugasezeranaho kuko twe tugiye no mu mirimo noneho tukazakomeza tukazaganira ijambo ni ryanyu urakoze cyane hanyuma Olivier asoza ikiganiro tusigarane amagambo yo mu matwi yacu Bwana Olivier Murindwa na Felicien rwose tumva ikiganiro cyabo kiryoshye ariko ntacyabura kuryoha twafite umutumirwa uvuga amagambo yuzuye uburyohe bw'ibihekane urakoze Bwana Olivier kutubwira uti burenda gucya uti turamugutse umuti w'ubumwe n'ubwiyunge ayo ni amagambo ahumuriza buri munyarwanda wese kandi mbere y'uko tunosoza ngura twibutsa na ya radio televiziyo y'abaruda nayo tujye dukomeza tuyumve n'ababyaye nabo ubwo urayibabwira hanyuma nkabanavuga nti mbwira abari abakari agatwo ku Kigali ndi Paul Rusesabagina don't touch bamurebe mbirebe ntabwo ari insina ngufi turahagurutsa Hollywood
turagenda tubwire Don Trader uri wakinye muri Hotel Rwanda kina Paul Rusesabagina, tugenda tubwire Sophie Okonedo wakinye Tasha na Rusesabagina ibyo bariho bashaka kwanduza amazina yabo. Donc birebe nabo amakosa yabo bazaya regreta bazayicuza, bizaba byaratinze ariko bazayicuza. Ubwo Olivier wafata ijambo ugasoza ikiganiro cyacu, urakoze. Murakoze cyane banyamakuru beza, Chantal Mutega na Felicien, murakoze cyane. Ikiganiro ni uburyohe gusa, icyo tubwira Abanyarwanda ni uko Abanyarwanda aho bari hose mu bihugu bitandukanye, buri muntu wese, buri munyarwanda atangire yiyumvemo ubumwe, atangire yiyumvemo ubwiyunge. Icyo twifuza baroda ni uko umuntu wese, umuntu aho ufite umutima wo kwihora nk'ibyagiye bibaho, umuntu wagira umutima wo kwihorera abanze abyikuremo kandi abyihane. Twumve ko tugiye kumva ku Rwanda rw'amahoro, u Rwanda ruhuza Abanyarwanda, u Rwanda rudafite ivangura, u Rwanda rudafite ingengabitekerezo mbi iyo ari yo yose, u Rwanda rufite ubumwe n'ubwiyunge burambye. Apana ubwo bahoze batubeshya imyaka myinshi bw'itekinika, nyamara hari ibice bigiye bikiye mu bene gihugu, bamwe bari karasanga, abandi bari karasanga, bamwe babona imirimo abandi batayihabwa kubera ko araba. Ibyo bintu nicyo cyaduhagurukije kugira ngo tukirandure burundu, umunyarwanda wese yisanzure mu gihugu cye kandi yongere kugira ubumwe. Ikindi tubabwira ni uko Abanyarwanda bari mu bihugu bitandukanye, buri muntu wese yiyumvemo ko mugenzi we w'umunyarwanda ari mugenzi we. Turwanye akarengane kari kose, turwanye umuzi uwo ari wo wose wavuka w'amacakubiri, twubake ubumwe burambye, kandi turwanirane ishyaka, kuko icyaturuzanye twaje nk'ishyaka rije guhuza andi mashyaka ngo tukorane ubumwe burambye. Kuko nicyo cyatumye tuvuka, tuza twe dufite impamvu nziza nyinshi, 200,000 mu Rwanda, 200,000 muri Afurika, n'20,000 ku rwego rw'isi, kugira ngo twubake rwose bya bindi buri muntu wese yabashaga kubona ko bidashoboka. Twebwe twabivuga uti umuti birashoboka muri ruda 100%, utabyumva buke buke azabyumva, kuko sisiteme y'abaruda ni sisiteme nziza igeni Abanyarwanda bose. Ikindi twababwira ni uko ruda nyuma y'uko nyakubahwa Barafinda Sekikubo Fred cyangwa se na ruda muri rusange twakorewe akarengane k'isebanyabuhanga cyangwa se ko kugira ngo twangishwe Abanyarwanda ko nta muruda cyangwa se perezida wa ruda adakwiye kongera kuvugana n'itangazamakuru ryo mu Rwanda. Twaravuze ati ibitekerezo by'abaruda, kuko abaruda turi benshi mu bihugu bitandukanye, mu migabane itandukanye, no mu Rwanda ubwiganze buri hejuru. Turavuga tuti tugiye gufungura sene yacu ikorera YouTube, noneho tujye tunyuzaho ibiganiro byacu. Abakunzi ba ruda, abakunzi ba nyakubahwa Barafinda Sekikubo Fred, abakunzi abifuza bose ibyiza by'u Rwanda, dore ko ariyo gahunda dufite, abifuza u Rwanda rwiza rw'ejo hazaza, bajye bakurikirana ibyo biganiro byacu. Iyo shene rero yitwa Amateka TV Rwanda, ni shene y'ishyaka ruda riwe na Bwana Nyakubahwa Barafinda Sekikubo Fred. Iyo shene ikorera i Washington DC, niho nuza studio iri, ibiganiro niho bitunganyirizwa. Abantu mwese, abakunzi ba ruda, abakunzi ba Barafinda, bakunda uburyohe bwacu, abifuza itera ibyiza abaruda tubifuriza, mukurikirane ibiganiro byacu kuri iyo shene, kuko ni ibiganiro by'uburyohe. Rero nsoza radio ubwiyunge, televiziyo Imana ibaho umugisha, kuba mufata umwanya mukaganira natwe, rwose mugatanga igihe cyanyu kugira ngo tubagezeho ibitekerezo byacu byiza nk'abaruda, kuko natwe nicyo tubifuriza, kugira ngo Abanyarwanda bose bazumva radio ubwenge, abakunzi b'igihugu abari bo bose, yaba umunyamahanga yaba n'undi wese, yumve ko Abanyarwanda koko turi abantu bazi kwishakamo ibisubizo. Apana kubeshya abantu ngo barishakamo, abajya babeshya abantu ngo bishakamo ibisubizo kandi ari ukugira ngo banyunyuze abandi, ahubwo bamwe basubizwa abandi bahangayike. Twebwe twishakemo ibisubizo bya buri muntu wese, umuti wacu Abanyarwanda tuwubone rwose urambye,
udafite n'umwe ubangamiye tubashe kubana neza mu mahoro kandi tubashe gutuza neza mu mahoro duturane kivandimwe. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde kandi ikomeze kubana namwe. Ya turagushimiye Bwana Olivier Murindwa kuba wabonetse tukaganira nawe Chantal Mutega twafatanyije kino kiganiro. Banyarwanda Banyarwanda kazi mwari mukurikiye radio Ubwiyunge, ntago tuzatezuka ntago tuzigera dutezuka na rimwe bitewe n'akarengane gakorerwa Abanyarwanda, ko tugomba gutinya ibyo leta y'igitugu, leta y'igisuti ya Perezida Paul Kagame ikorera Abanyarwanda. Iyi leta tugomba kuyirwanya twivuye inyuma ikavaho, noneho abaturage bakishyiraho ubuyobozi bishimiye, bakishyiraho ubuyobozi buharanira inyungu z'Abanyarwanda n'inyungu z'igihugu muri rusange. Icyo nicyo duharanira, ntago duharanira gusenya igihugu cyacu, ahubwo igihugu cyacu tukifuriza neza. Akaba ari cyo dusorejeho, kandi tubwira n'abandi bafite ibitekerezo ko muhawe ikaze kuri radio Ubwiyunge kugira ngo mutange ibitekerezo byanyu, icyifuzo mwifuza ko abantu bagombye kugenderaho cyangwa ibyagombye gukorwa biri mu nyungu z'Abanyarwanda. Icyo nicyo tubifurije, murakoze. Mugire ibihe byiza. Olivier, Imana ikomeze kukurinda. Kuruya siza sukuye kandi ndari
Ah.